Twongeye kubasuhuza mwese mukurikirana ibiganiro byacu. Murabizi neza na Priya bari bamaze amezi 8 yose barashwanye, urukundo rwabo rudacana uwaka. Mu rukundo rwa Linda, Priya na Zaba, Missed Call, hari season yitwa Depression yagize episode zigera kuri 48. Kuri episode ya 16 ntabwo bari bagikundana, gusa bakomeje gukorana nk'akazi kugira ngo ibikorwa byabo bitazasubira inyuma cyangwa bikangirika. Abantu benshi ntabwo babyemeraga ko batandukanye, kuko bagiraga ngo ni bimwe by'abasitari batandukanye baba bashaka gutwika, cyangwa wenda bakagira ngo ni surprise bashaka kubakorera, babakina nk'akantu k'agakino. Gusa Zaba yatangaje ko burya mu buzima bw'abasitari hari feeling baba barimo, ariko hari icyo umuco cyangwa imyitwarire dukura mu muryango iba idutegeka, ku buryo ki nubwo waba ukora iki ugomba kwitwararika cyangwa ukaba ariyo ukurikiza. Zaba rero yatangaje ko icyateye kutabyumva kimwe mu rukundo rwe na Linda Priya ari uburyo umuryango cyangwa famille ya Priya yashakaga gukurikirana imyitwarire ya Linda, biza gutuma buri wese asa naho akora ku giti cye, bigatuma hazamo kutabwizanya ukuri byatumye bya hato na hato, byatumye nta communication iza hagati yabo, bakajya bagira n'amabanga bahishanya ku giti, buri wese ku giti cye, kuko batari bakiri hamwe, buri wese akamenya ibye. Ntabwo babashije gukominikana neza, bituma n'urukundo rwangirika. Gusa ubu Zaba Missed Call na Linda Priya bari mu rukundo, baragarutse, noneho ubu ibintu bimeze neza. Abafana ba Linda Priya n'aba Zaba Missed Call nabo ntabwo bari barabyishimiye, kuko bari bagendaga bavuga ko atari ibintu byiza kuba batari kubona abakunzi babo bameze neza, bari mu rukundo. Linda Priya nawe yagize icyo abivugaho, avuga yuko muri biriya bihe we n'umukunzi we Zaba Missed Call batumvikanaga neza, dore ko batahuzaga, ntago umwe yari ari ukwe undi ari ukwe, hari amakuru bahishanyaga, kandi nk'umuntu w'umukunzi ntago uba ugomba kugira icyo uhisha umukunzi wawe. Zaba rero ubu ngubu aka kanya akaba ari harategurana n'umukunzi wa Linda Priya filime y'uruhererekane bise Aho Yaciye, izaba irimo ibintu byinshi bazabategurira. Tubasaba kugira ngo muzayikurikirane, kugira ngo mukomeze mubahe share, bakorere share, mubahe views nk'abantu b'abafana muhoza ku mutima. Tubashimiye rero kuba mukurikira ibiganiro byacu, mukomeze mukurikirane ibyo tuba twabateguriye kuri Christmas TV Show. Ciao ciao.